right? Indirimbo yise Ebezina cyangwa se ntukarire cyangwa se don't cry. Twagiye sasa. Ati ni Yamana yakubayeho mu bihe bikomeye. Ati ni Yamana ishobora kuguhanaguraho amarira. Ati ni Yamana yaguhaye imbaraga mu gihe cy'ubukene n'inzara. Ati ni Yamana nyine ni Yehova utanga byose mu buzima bwanjye. Mbwira impamvu wacitse intege imbere y'Imana. Yo kuki waretse kwizera Imana? Mbwira impamvu wahagaritse kwizera Imana. Komera, impinduka ziri mu nzira. Yo ati ntukarire, Imana iri hafi yawe. Icyo kibazo ufite cyose umenye ko kitazaramba. Yo muvandimwe wanjye rero, komeza ube hafi y'Imana, hanagurira amarira yawe. Imana ntijibeshya, bizakubera byiza rwose. Alright? Widira ati byose bigiye kuza. Yo atazaza kandi ntugomba kongera kurira ukundi. Komeza ijambo rye, ibyo yavuze azabikora. Zamura amaboko hanyuma mushimire rwose. Ati ntukarire, Imana iri hafi yawe. Icyo kibazo ufite cyose umenye ko kitazigera kiramba. Yo ati muvandimwe wanjye, komeza ube hafi y'Imana, hanagurira amarira yawe. Imana ntijibeshya, ntukarire rwose. Ati Imana iri hafi yawe. Icyo kibazo ufite cyose umenye ko kitazigera kiramba. Yo ati muvandimwe wanjye rero, komeza ube bugufi y'Imana, hanagura amarira yawe. Imana ntijibeshya, bizakubera byiza rwose. Yo ndabizi ko umaze igihe urira cyane, ndabyumva. Nzi ko wagize ibikomere ariko nta kibazo, wacitse intege ariko ati Imana iromora imitima. Yizera uzatsinda rwose. Ejo hashize hazaba inkuru gusa. Ndi Imana y'ibiremwa byose. Yo ntukibagirwe ko nashikise injama. Ntukibagirwe kandi nduzura abapfuye. Ntukibagirwe ko napfuye kugira ngo ubone ubugingo buhoraho. Iyo ati ntukarire, bizarangira neza, byose uzabivamo. Iyo ati ntukarire, ati hanagura amarira rwose. Iyo ati byose bizagenda neza. Yo ati byose rero. Alright. Ni indirimbo nziza cyane. Yo ati ntukarire, kuko Imana iri hafi yawe. Icyo kibazo cyose ufite umenye ko kitazigera kiramba rwose. Ati muvandimwe wanjye rero, komeza ube hafi y'Imana, hanagura amarira yawe. Imana ntijibeshya, bizakubera byiza. Yo bizagenda neza. Ati bizagenda neza.